Nyuma yaho hasohokeye amakuru avuga ko u Rwanda rwaba rugiye kubaka umujyi w'icyitegererezo mu kubungabunga ibidukikije mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo, bamwe mu baturiye ahazubakwa uyu mujyi bibajije ibyerekeye uyu mujyi n'uko bazimurwa, bituma niyemeza kubakurikirana aya makuru none kuri uyu munsi tariki ya 22 z'ukwa gatanu. Dore igisubizo nahawe na Minisitiri w'ibidukikije Dr. Vincent Biruta ku bijyanye n'uwo mujyi ndetse n'ibijyanye niba abaturiye uwo mujyi bazimurwa cyangwa se bazahabwa inzu nk'uko byahoze bivugwa. Murakoze. Nitwa Dusabemungu Ange de la Victoire, nkorera ikinyamakuru topafricanews.com. Tumaze iminsi twumva ko Leta y'u Rwanda ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo na Fanerwa baba bagiye kubaka umudugudu cyangwa se umujyi w'icyitegererezo mu kurinda ibidukikije. Ese uyu mudugudu waba ufite aho uhuriye no kurwanya ibyuka bihumanya ikirere, dore ko twumvise ko hazagenda ngo n'imodoka zidakoresha esansi? Uzaturwamo na bande? Uzaba umeze ute? Mwatubwira ibijyanye n'uwo mudugudu. Murakoze. Ikibazo kijyanye muri city pilot cyo yise umudugudu, ibyo mudugudu ni umushinga ubundi wo kubaka amazu cyangwa se kubaka umujyi mu buryo bwubahiriza ibidukikije. Hakaba harimo rero ibintu bitandukanye, uburyo bwo kubahiriza ibidukikije no kugabanya ingaruka ku mihindagurikire y'ibihe. Harimo ibice bitandukanye, hari ibirebana n'ibikoresho bikoreshwa mu bwubatsi bwabyo, hari ibirebana n'uburyo amazu aba yubatse ku buryo dushobora gukoresha n'urumuri rwo hanze amazu gucana amatara ku manywa, hari ibijyanye no gushyiraho uburyo umwuka winjira ku buryo batakenera gukoresha ibyuma bikonjesha air condition, hari na biriya byo gutunganya amazi cyangwa se imyanda ituruka muri bene umudugudu gufata amazi y'imvura, hari n'ibijyanye n'imodoka mu bwoko bwa umudugudu cyangwa se kujyana kuvuga uti tuzakoresha imodoka za rusange kandi zikoresha amashanyarazi. Ibyo dushaka gukora ni ukugira ngo umushinga nitutunganya uzaba intangarugero ku buryo abubaka imijyi bose bajya bavuga bati dore ko tugiye kujya twubaka imijyi yacu nuko, noneho hazaba harimo birumvikana n'amashyamba, hazaba harimo ubusitani ku buryo uba umudugudu nk'uko w'intangarugero ushobora kwerekana ngo dore ubundi imijyi uko yakwiye kuba yubatse ku buryo butabangamira ihinduka ry'imihindagurikire y'ibihe, kandi ikaba ari umudugudu wireba utumye bafite umwuka mwiza bahumeka, bakoresha ingufu z'amashanyarazi nkeya cyane kubera ko badakenera gucana amatara ngo, ndetse niba hari n'amatara turi ko bakoresha n'amashanyarazi aturuka ku mirasire y'izuba yo gukenera air condition kubera ko amazu yubatse mu bikoresho bitabika ubushyuhe, kandi akaba ari amazu yinjira mu mwuka wo hanze. Dufite tujyamo tugira ibihe byiza mu Rwanda, ntabwo tumunsi twakaguye kuba dukenera gushyiraho ibyuma bikonjesha, bituruka ko amazu aba yubakishije ibikoresho cyangwa se yubatse ku buryo umwuka wo hanze utazinduka neza. Harimo rero ibyiciro byinshi mu mushinga uhuriweho n'inzego zitandukanye, birumvikana Minisiteri y'Ibidukikije, Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, RSSB, REMA, FONERWA n'abandi batangirakorwa batandukanye. Rero turi mu rwego rw'inyigo nibirangira tuzabitangariza bireba bose, hanyuma ariko kandi harimo n'ikintu n'icyo kureba n'ayo mazu uburyo azaba ahindukiye abanyarwanda n'abandi baba bayashaka, hakaba hazaba harimo amazu yo guturamo, harimo ayo gukoreramo, harimo ibyiciro bitandukanye. Ariko kandi kureba icyo gice cyo kureba ku bidukikije, kureba umwuka duhumeka, kureba ku mitunganyirize y'amazi akoreshwa, ariko hakabamo n'icyo cyiciro cyo kureba
umuyobozi wahindukiye n'abayashaka. Abahaturiye bazimurwa bahawe ingurane. Ibyo ngibyo ngira ngo ni ibisanzwe, iyo bagomba kwimurwa amategeko tugenderaho guhabwa ingurane ikwiye, ariko ubutaka turi uyu munsi ngira ngo ahanini